hanyuma nyine no kuvuga biranga umuntu araje kunabara aho gabari we basatura umutwe waje kunabara aracyanarwaye sharanye nubwo ntaya nivanga mu bintu bya politiki ariko igipfunsi ni ikintu cyiza cyane ndaboneka mu mbabare naje ngenyine mushiki wanjye nyine nawe natwibwire ariko tumumenye atagira umuntu kugira ngo twazane yitwa Brenda reka tumwakire okay sinzi niba kwibuka nabyari biri mu mpano ngira impano yo kwibuka njenja mbivuga nge wenda imana izamfashe reka mbivuge nahanga rwose abantu barinda president don't choice live and we must shatse kubi keeping a little bit comedy muri the choice live uyinguye nawe akabari umwe mu banyarwenya nabo babahanga bakina muri sketches ziri popular kuri YouTube sana sana ndagira ngo tumwe kaze muri the choice live ladies and gentlemen give it up for Puisa Eva Oyase Azuka ya ngo nagiza ni bese Wigira rya rubundi Bajya ngo nagiza ni bese rubonye ikintu bangumye amanyi ngo akomeye amashyaka Yubundi bari guturuka Ndaboneka mu mbabare naje ngenyine mushiki wanjye nyine nawe natwibwire Ariko tumumenye atagira umuntu kugira ngo twazane Yitwa Brenda Reka tumwakire Ladies and gentlemen Isimbi Brenda Mwibwire bayita Isimbi Brenda nkora muri the choice. Yeah. Nawe mwibwire nk'abagabo. Oh yeah. Mwibwire nk'abagabo. Mbo. Naje nitwa Fuiza. Eh abagabo bivuga eh abagabo ubundi twivugira mu kabari. Eh ariko rero y'umunsi. Eh kwivugira kuri televiziyo ni insazi. Data bre. Yeah. Dari bikabyo no kanyenye nyine bari bakomeye amashyi. Eh nangira ubwoba ma. Hari indi mpano ufite yihishe atari gukina filime abantu batazi indi mpano mfite yihishe ntabwo nagira nyihishurira ahubwo kereka wowe warabibonye ukambwira no I mean wowe urayizi ariko abandi bantu nibayizi nyine batazi nkuko wenda mpita no bafite impano yo gukora kora abantu batazi okay rimwe na rimwe njya nkunda kubwira abantu ko nyina football ariko football nyine ndayizi nzi kuyikina kandi bitari ibintu bya comedy cyangwa bya brag ikindi kintu nababwira si ubwo okay sinzi niba kwibuka nabyari biri mu mpano ngira impano yo kwibuka ku buryo niyo narahuye n'umuntu byarise nyine mfite ubwo nk'ubw'inzovu buriya abantu tugira imitwe minini ubuse ni munini kura ingofero turebe oya mbabari mbabari urabura ino ngofero ihishe byinshi bayenda murana ko nambaye nyine FPR ese wumva nka FPR bivuze iki FPR na bivuga ndamushyiraho amafaranga Baba aragutamo kandi amaze igihe atari mu kazi amafaranga yaravuze ko nzahuvuye ko mbizi neza ko arayaguha bro ibihumbi 50 nuvuga FPR cyo bivuga shabugumba bari byo 50 nabikurya pe nukuri kw'Imana n'ese ubwo rero na mani nako uzi ko FPR reka mumbwire sibyo ngenge kugwingereza za basi reka mwereke kunya mutujya mu bintu byinshi nambwire inyuguti imwe itari ihera yonyine muri izi itari ihera ubwo uvuga F cyangwa P ubwo sereka kumenya ko no mupeti mani yize mu cyahafi reka ngenge kumubwira akantu kanyenge fayo yirwa bivuga ubu nabanzi parti liberale ngamenya president ngamenya ibintu bisobanuye no FPR nge natangiye no rekana na gutire story mbere yuko yitwa FPR yitwa Runar cyangwa se RUN ubwo urumva ibyo bintu ibyo niko uvuga ibyo neza Ya ya eh subizi runa nawe niko bizi Oh yeah to be searching urugamba rutangira cyangwa muri za 80 I mean muri 90 Bamwe bijyana mu mateka cyane Ibyo nangiye kumubwira nako byana na ubwo nuko ndamutse mbivuze reka nkwereke ari ukuntu bajya bavuga urumva ari ukuntu nk'umusinza nk'inzoga akamwinzoga kw'inzoga none umuntu akaza akambwira wasinze iyo bihakanye rero kavuga uti nago nasinze ubyukuru wa wasinze niyo mpamvu rero kuba nakusubije sharanye nubwo ntaya nivanga mu bintu bya politiki ariko igipfunsi ni ikintu cyiza cyane n'ayo mabara ni meza noneho ikintu gitangaje rero ikintu navuga cyonyine reka ngiye ngira ikintu nsaba komisiyo y'amatora komisiyo y'amatora ni ikintu kimwe ngiye kuyisaba kandi pe bivuze ndi seri buriya
hari gihe ureba ikintu cyangwa se ukareba umuntu runaka kavuga uti naga ari umuntu wo kukompeta n'abandi bantu sibyo ho kugira ngo iki gikorwa cy'amatora kibeho kigikibaho pe reka mbwize ukuri perezida w'u Rwanda nge ngo ni umukandida ariko nge mita perezida w'u Rwanda ntago yakagombye kuvuga ngo afashe igihe agiye mu matora no kubera ko mani na muntu uhari ba kompeta kandi ubushobozi afite butandukanye kandi narabivuze hano baranseka afite ubushobozi nagahimbye kubeshya afite ubushobozi nyine burengeje ubukenewe ubukenewe ndetse bunarengeje nubwo abo bari gukompeta bafite wenda hari abantu benshi ejo bundi yarabivuze yaravuze ngo hari abantu bavuga ngo kubera iki andi ma party yifatanyije na FPL abana demokrasi naki ahubwo uvuga ngo nuko wabo nyine bo already babaranje kubona bwa bushobozi urugendo ntago wambwira ngo president azajya wenda gukompeta n'uyu nguyu wenda tuvuge rekaneke kuvuga izina rye na gikorwa kizima afite erega buriya y'abantu bagiye gutora iyo umuntu agiye guhitamo umuntu uzamuyobora agendera no ku bintu uwo muntu yagezeho sibyo muri kino gihe wenda ndatekereza igikorwa remezo kiri kuvugwa muri iyi minsi ni stade so ntago ngiye najya gutora undi muntu utaranigeze yubaka na kamizo de jeune gatuye none se reka ngubaze kwisa wiga nko mu wa mbere premier sibyo umwarimu mu wa mbere premier akakugisha neza pa kumenye i na u na a wawe tuvuga ngo ntago ndi umuhindure kuko yangejeje kuri i na u na a ntago bavuga ati hari uwo mu wa kabiri uzangeza kuri kubihekane ya reka icyo gisubizo reka nkiguhereza hari gihe none usanga mu kigo cyose hari mu mwarimu umwe ushobeye ko yakwigisha iyo i na u na a ukavuga uti ninja kuzana undi mwarimu nibyo narinzi bishobora kunanira uyu ni ufite umurongo buri munsi anzanira isomo rye ukareba ukavuga uti uyu nguyu ashobora kuzansubiza kuri rya somo ryatambutse I mean natambutse uyu rero ni ufite isomo rye nge rero igitekerezo nashaka guhereza wenda komisiyo y'amatora nago nivanze mu bikorwa byabo bareke ahubwo bavuge ngo perezida n'ubundi iyo urebye imva mutima y'abanyarwanda n'ubundi muntu ni ukuri nagarimbye kubeshya pe n'ubundi muntu wavuga ngo ujye uteganyijwe gutora sibyo imva mutima y'abanyarwanda kandi dukunda perezida biri mu mutima apana kuvuga ngo nuko ari perezida sibyo njye mbivuga njye wenda imana izamfashe reka mbivuge nahanga rwose abantu barinda perezida bazihangana ne wona mubonye nkiruka nkajya kumuhobera nibaza nibazagira cyane oya nzagenda nazamuye amaboko pe niyo twahurira mu nzira nga saa sita z'ijoro wari kuyibere ngo uri muri showbiz sibyo kandi muze yakunda abantu bakora ko hari abakora ibyo ukora bamugizeho bakamusuza mu buryo bwemewe hari abakora n'ibitandukanye ibyo ukora bamugizeho ariyo ni bande b'abakomediye bamusuza ni umukomediye wigeze umusura ko mudakora ahubwo uzi ikintu gihari se ahubwo uzi ikintu gihari perezida oya wenda kuri YouTube tuvuze abakomediye natwe turi mu bantu bari gukora cyangwa se bakora sibyo ahubwo ikintu twebwe dushaka kumera nanjye sinzi impamvu wagira ngo showbiz nago iha agaciro bano bantu twebwe dukora comedy kubera ko ngenda guha urugero Peter urabona bino bintu twebwe dukora pe ndabihamya n'abishidikanya ko 80% by'abantu bari mu gihugu tubamara stress ni bya bintu nge hari umu polisi nigeze guhura nawe ukomeye nago navuga amazina ye wenda nago aba ari ngombwa arambwira ngo iyo mvuye mu kazi nta kindi kintu ndeba mumara nyine mumara stress ugomba kukantu ntabwo nzi impamvu rero umuziki ubona ari usa nk'ushyirwa hejuru kaba urimo n'amafaranga akaba ari naho n'abamanaja baza ariko twebwe nkatwe tubonye manaja wumva ukuntu muri komedi ibintu byabo bisekeje iyo tubonye umuntu byitwa ngo aratumanajinga ibikorwa byacu tubinyuza kuri platform ze ugasanga ni yahandi ngiye kwisa ndinze ngaragurutya kuri YouTube mfite aba subscribers 10,000 uri kumva ukuntu ibyo bibabaje kandi nakoreye ku macano arenga 10 arenga na 30 so dukeneye rero umuntu umenya ngo showbiz batangiye kumamagara ndabizi ko muri kumbona kuri ngira ngo n'igihe kiri kuguruka Peter sibyo mu minsi ishize twabonye amakuru yagiye hanze yuko ngo waba warahohotewe n'abantu utazi
njye byagenze bite ku buryo bagukomeresa kuri ya level nahoze mbona amafoto mbona barakwandika nibashaka bara nuko twatinze undi bari no kubishyiraho buriya bira bintu nabitangaje ari uko maze gukira kuko byonyine ubu ngubu abantu bamamagaye ikintu bangana ndi muzima byaneye ikibazo nanjye ubwanjye numva telefone nyishyira kurana nanga kwirwa nyitaba ndavuga uti yenza kwa narabikoze mbere bari kuneze stress kandi ndwaye byagenze so ni muri uku kwezi matarike yavuba hanga nari ndahantu musanzwe na naga ari ngombwa kandi guze kuvugaho narindi ko wenda biracyari muri iperereza so abantu nk'umunani baraza negereje imodoka abantu munani baraza bahiri nta nubwo namenye abari ngiye kumva numva pa barakubise nyine barankubita pe kuri rwa rwego numva ko nyine nanjye mbonye ko nyine mburu kuntu nabivugamo urumva niyo byibutse mba numva nashaka kubitekereza no nago bari bagamije kunyiba ni bari bagamije kugira iki bari bagamije nyine kunyangiza hanyuma rero telefone ndayifata urumva muri iki gihe bari kunkubita ndyamye hasi nafashe telefone mpamagara nimero ya polisi ndavuga uti wenda polisi iri buze kumfasha I mean wenda ninyihamagara ikaza byumva n'ukuntu meze iri buze kunabara cyangwa inamenye naho nagwiriye imenye naho napfiriye ko fone yange biri imo GPS banabirebe polisi nayo magaye nk'inshuro nk'eshatu niyamfata umwe muri bo rero abibona ko ndi guhamagara polisi arayifata telefone arabanza arakupara avuga uti ngiye ngari guhamagara polisi kubita kwibuye arongera arayinzanira aho ngaho nayo ndyamye yinjugunyeho nabwo yarayinkubita ibona telefone irangirika byatari nshimira Kigali Kate's phone ndamamaje bahita Kigali Phones Kate ndabashimira cyane boso Pazo niwe wongeye kumfasha kugira ngo mbone telefone ndamushimira cyane ubwo abantu bakorera kwa makuza kanamumaze so urumva rero ikintu ashaka kuvuga ego umuntu se shaka akamezaragiye so urumva hanyuma nyine haza umuntu uje kunabara nyine yumvisha urusaku kuko ngiye urumva nago narindi kubasha kuvuga ko baranumva urumva nawe mutangwa kawo no kuvuga biranga hanyuma nyine no kuvuga biranga umuntu araje kunabara ahubwo bari we basatura umutwe waje kunabara aracyanarwaye cyane no mu bitaro nawe mushimira ko yamfashe kuko yatahaba n'inge wari gupfa yaranyitangiye nuko byagenze ari ku ngundi koroherwa meze neza usibye inkovu amahirwe nagize nuko ahantu h'ingenzi inkovu ziri nagwagaragara mu maso ho harabyimbutse umutwe nimva niyo mpamvu nago nakoramo ngafiye kwihangana kabisa wenda nibi nakunda umuntu azakuganiriza mu buryo bwimbitse kuko urumva ko ni ibintu birebire ni story ndende ngira ngo n'amasaha yagiye Peter ngira ngo twanasoreza aha ngaha tugashimira kusa n'abandi batumirwa bose banyuze hano tugashimira Brenda ndetse na DJ Muna ekipe tekinike yose yadufashije kuri The Choice Live gahunda za Isibo TV tugiye gukomeza kuri Instagram The Choice Live kuri YouTube ni The Choice Live reka dusubire ku munsi wo kuwa kane Imana ibahe umugisha The Choice Live